muri universite aho bita ibutare bagiye bavuga amazina ya yuduce tumwe na tumwe mu byukuri ubu ngubu tutakiriho mu Rwanda ariko twagiye tubasha kumva zimwe muri temoignage cyangwa se mu buhamya bw'ibintu byagiye biba mu bisekeje abarimo bagiye badutera amablage uyu munsi wari umunsi vraiment w'ibyishimo ku bijyanye n'abantu bize hano ibutare ubwo ari mikino kintu na cyantangaje ngiye nkakurikiranye nkabiri abintu wabuye bona ko arimo basaza batangiranye n'iriya universite harimo umusaza wo bwana wabwishye cyane weho ese ntago byagutangaje cyane kubona nk'abantu nkabariya noneho muhurira nabo hano muri Canada oya ibintu mu bintu bimwe bya mbere bishimishije nuko abantu barimo hano harimo abenshi bafite imyaka y'ababyeyi bacu navuga bangana na ba papa bangana na ba mama twagiye tugerageza kuvugana nabo twagize n'amahirwe yo kuba twumva ko bagifite zimwe muri accent z'igifaransa tuzi mu Rwanda kirya gihe twagiye bimwe na bimwe dusanga ari ibintu bishimishije cyane hanyuma ibindi twakurenzaho nuko nabonye iri site y'abantu icyo nakwita list y'abantu bagiye bohereza donc bavuga bati bon turi mu rwego rwo gutegura ibitekerezo mu buryo bwo kuba twagira umushinga w'abantu bize muri universite runaka tukaba tuzateza abari abana cyangwa se abakituri inyuma imbere donc icyo gitekerezo nabonye igitekerezo kiza cyane kandi abantu benshi babyitabiriye nabonye harimo uburyo bwo kwandika amazina n'ama nimero ya telefone abashobora gufasha financièrement harimo n'imipira bagiye batangangira ngo murabona ko tuberewe na universite y'Ibutare ubwo nkaba nagira ngo nongere ngire ikintu mbwira mugenzi wanjye hano nabagira icyo avuga hano hari isuje uzanyeho ariyo yanavuzwe bwa nyuma na nyuma ari yinakomeye cyane abadukurikiranye mu byumve neza kino kikorwa cyaye kigamije kugira ngo bashinga ikigega cyo kugira ngo bafashe abantu abanyeshuri muri ya universite iyo mu Rwanda babafashe bashinge ikigega abantu bafite amikoro babashe nyine kushyira muri icyo kigega bafashe abo bana ibyo ni ikintu kiza cyane cyo gushimirana none nihe jambo rya nyuma ushobora kuba wavuga wenda kugira ngo duhe tubareke mu kurikirane n'izi mbyino ikintu ushobora kongeraho ni ibyerekeranye actually n'umuco ibintu bijyanye n'umuco nyarwanda hari itorero bari batumiye ahangaha ryitwa umurage ryagerageje ryakoze ibitangaza ku byerekeranye n'umuziki nyarwanda ku byerekeranye n'imiziki traditionnelle ubu aho tugeze ni umuziki wo mu mahanga gatoya ubwo nyuma yaho cyo kora icyo ashobora kuba namansiona cyangwa ashobora kuba navuga nuko mu by'ukuri urebye abantu baje baturutse abantu bari n'ahangaha bize muri iriya universite ntibibagiye umuco baracyazirikana mu by'ukuri aho bava bazi aho isoko aho bagiye gushaka ubwenge ahariho ku buryo turi kumwe n'abantu bafite amalisanse abize bakomeje n'inahangaha icyo navuga nuko nishimiye kuba vraiment banahagaze bakajya imbere donc yubire y'imyaka 50 Université nationale y'u Rwanda yabaye igikorwa gikomeye cyane ndumva rwose nta kindi twakora usibye kubifuriza umunsi mwiza abari bakomeje kudukurikirana en direct bimaze kuba isaa 5 ku isaha ya hano Ottawa isaa ya este turi en direct ahari mukomeje kurikirana imihango yo kwizihiza isabukuru y'imyaka 50 ya Université nationale y'u Rwanda ikaba byabiri hano muri Ottawa turashimira ekipe tekinike yadufashe kugira ngo tubagezeho bino bikorwa byose